Ikibazo kiragira giti. Mu myaka ufite wari wabona umugabo w'imbwa? Yego, wabyumvishe neza. Wari wabona umugabo w'imbwa? Ntabwo ndi kuvuga bya bindi mujya mutukana cyangwa se babandi njye numva bavuga ngo inyana z'imbwa n'ibindi. Ahubwo niba ukungana utarabona umugabo w'imbwa, reka nze nkwere ku mugabo w'imbwa. Uyu mugabo amazina ye yitwa Rodrigo Balaga. Uyu ni umwe mu bagabo bizwi ko bakunze imbwa cyane ku buryo agera n'aho yumva yifuza gusa nayo. Uyu mugabo ni igitekerezo yakigize agikuye ku mbwa yari atunze ubwo yari ingimbi cyangwa se ubwo yari akiri umutindi. Uyu mugabo icyo yaje gukora nta kindi, yaje gushora amafaranga kugira ngo akunda se n'imbwa. Rodrigo icyo yakoze nta kindi, yegereye inzobere mu kubaga cyangwa se mu cyo bita plastic surgery. Barangije bafata bimwe mu bice by'imbwa yapfuye birimo amatwi ndetse n'umunwa, ubundi babimuteraho ndetse no ku maso. Rodrigo Balaga byaje kurangira ageze ku cyo yifuzaga, arangije aba umugabo w'imbwa.